Ariko Sheri yego umukunzi mwiza wanje ndimo ntekereza yuko byaba byiza tuganiriye kuri kiriya kintu cyo kuringaniza urubyaro sinzi kubyumva ndabizi ko icyo nyugo ari ikibazo gikomeye reka nze tubaho uhamya ndabaho uhamya bwanjye uburyo nifungishije n'impamvu nahisemo kwifungisha abagabo benshi baraza kubyumva ndetse n'abadamu barabona umwanya wo kuvugana n'abagabo babo impamvu umugabo ni ugomba gufata ya mbere reka nze ndangize mu kinyarwanda babyita ingiga kanze reka tubanze dushimire uwo mwana Dani. Dani mumufashe mwamureba kuri YouTube ni umwana uri iwacu i Rwanda ni ukuri mumushyigikire uburyo wose mushoboye ni umwana ucuranga gitare neza kandi turaza gushyiraho linki ya YouTube ye ahangaha hasi muze kureba kugira ngo mumushyigikire uyu munsi ndi kumwe n'umukunzi wanjye nkunda cyane inshuti yanjye uyu munsi tugiye kubaganirira ku kintu gikunda kwibazwaho n'abantu benshi cyane ntabwo turi bubafatira umwanya munini turagenda direct reka tubaganirire ku biriya warimo kuvuga bigendana no kuringaniza imbyaro akenshi abantu bakunda kuvuga ngo ni ibintu by'abadamu ariko ngiye kubaha ubuhamya bwanjye mbere yuko mbaha ubuhamya bwanjye reka tubwire kwanza ese kuringaniza imbyaro mu ruhande rw'abagore biba bimeze gute murakoze murakoze namwe abadukurikiye kuringaniza urubyaro ku badamu nibyo bintu iwacu dukunda ku you know tuvuga yuko ni nk'uko yavuze tugiye tuherera abagore ariko mu by'ukuri ni ibintu biba bigoye ni ibintu bivangira umubiri hariho uburyo bubiri bw'ingenzi navuga hariho imiti cyangwa se inshinge ariko byose bigenda bikavangira umubiri uburyo umubiri ukora bigahindura uburyo umubiri ukora waremewe gukora hakaba rero n'uburyo bwo kubagwa bakazirika inkondo z'umura ku buryo intanga zitazongera kugera aho zigomba kugera zitazahura n'intangagore zidashobora guhura n'intangagabo yego kandi byose ntabwo ari ibintu bikorwa ku buryo umuntu yabona hanze ku mubiri uburyo bikorwa hari icyo cyo kubagwa kugira ngo bazirike izo nkondo z'umura hari n'icyo cy'imiti murafata bikunze kugwa nabi abantu benshi kubera ko mu by'ukuri bihindura imikorere y'umubiri w'umuntu muri make rero usanga abagore benshi bakoresha ibintu bahura n'ibibazo hari abo bitagiraho ingaruka ariko nibo bake cyane abenshi usanga ari ibibazo ariko nyine kubera icyo umuntu aba agambiriye agakomya akizirika yego ku ruhande rwanjye rero reka mbaho ubuhamya maze kumva ibyo ngibyo no kubisobanukirwa cyane cyane ukuntu nk'uko nabisobanuye nahise nibaza ku ruhande rwanjye ese ku ruhande rw'abagabo biba bimeze gute habaho iprocedure babita cyangwa navuga sinabyita kubagwa kuko ntabwo aba ari kubagwa ahubwo ni procedure nka incision njyewe nafashe gahunda rero yo kugenda ku ruhande rwanjye kwifungisha ni ibintu byafashe iminota munsi ya 45 by'abadamu ndumva bitafata birarengeje iyo minota iby'abadamu urumva ni ugufungura inda ni ukubagwa nyine ni ugufungura mu mubiri ukinjiramo bakazirika iyo nkondo y'umura ntabwo ari ibintu ni surgery isanzwe ni ukubagwa nyine kwinjira mu cyumba cy'ibagiro bakabaga kandi uburyo njyewe babikoze ku buryo bwiza navuga bahise bagira batera ikinya ku ruhande rw'aho bari buce akayoboro navuga akayira katwara inanga z'umunangagabo naho ngabo bahise bahafunga bakata barafunga ni ibintu bahise bamvura mbese nk'uko wakunda uvure igisebe gisanzwe mu gihe kigufi cyane ndumva ntabwo byafashe n'iminsi itanu kandi ububabare
wumva nububabare buriya busanzwe bw'igisebe ariko bari bamaye imiti igabanya igabanya ububabare ariko nashambwire abagabo by'umwe ariko ngicyo ikintu cyoroshye cyane ushobora gukora maze umudamu wawe nawe atagira ibintu byo kubangamirwa nk'uko yakubwiye imiti akoresha ari imiti ari iriya implant bashyiraho ari inshinge ya buri amezi atatu ibaze nawe buri amezi atatu bagenda baje umva umuntu inshinge cyangwa iriya yo kubaga baka muri make abagabo ndababwira ku ruhande rwanjye byagenze neza cyane kandi nta ngaruka n'imwe yabayeho ku buryo n'umudamu wanjye nawe akaruhuka ibintu byamuhora mu mutima aho ageze igihe cyo kwifungisha aho ageze igihe cyo ibi n'ibi n'ibi ariko nawe akaruhuka so twashaka dukora aka video gatoya mbaho ubuhamya bwanjye kandi nimba mufite ikindi kibazo muzakimbaze kuko byagenze neza n'umodoka mu gutaha kuva kwa muganga nari kuyitwara ariko yaraye hafi yanjye arantwara byose byagenze neza kareka incision ababyeyi ko byifata munsi y'iminota 45 hari ikindi warangirizaho nagushimira mu by'ukuri ubuhamya utanze mbizera ko hari abantu benshi bizaruhura kuko hari abantu barushye cyane kubera kugerageza kuringaniza urubyaro bikaharirwa umudamu ugasanga avunika cyane bikatera n'umunabi mu rugo bishobora gukemura ibibazo byinshi kuko bagabo ku ruhande rwabo nk'uko babivuze n'ukuri nta kintu kinini kirimo nta kintu gihinduka ni ukubabara nk'iminsi mikeya nk'uko umuntu ababara nyine gisebe bikarangira ariko icyo kibazo kikaba kirakemutse mu rugo ibibazo byose birahangaha n'ahangaha mbere na mbere guha agaciro mugenzi wawe mwashakanye hanyuma rero bigakemuka nk'uko nabivuze ubwo rero turabashimira turanabarerekera ku kindi kiganiro tuzakora ku bintu bigendana n'ibintu byo mu gifu naho turatanga ubuhamya bwanjye kuko byambayeho cyane murakoze mwibuke gukora subscribe kuri channel yacu no gusangiza abandi munareba izi video ziri hafi ahangaha ndagushimira cyane murakoze.